z'ubutagatifu bagendere akagasozi kino basha kugiye n'itangaye Usibikongo byabo ni sacirireko ni ngabasazi n'abakiruke bafite umuriro ariko abantu Mwaza bagaye Ula Ulira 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 muri rishamba gukora iki nyine twayobye nzira dushaka umugeni balangali ngelangalo arda koso kwa kaska freska Tangaye
usibikorwa byabo ni satirire gani nk'abasazi n'ababyirutse bafite umuriro ayika abana kutishyamba Bagendere aka gasozi kino barashaka umugeni ndatangaye usibikorwa byabo ni satirire gani nk'abasazi n'ababyirutse bafite umuriro ayika abana kutishyanga
Muvuna